ntabwo washobora kugera hugera hatabaje kubiki ubutayu iho umurerizi ari kuri kiki ubutayu ubutayu nibwo bujanza iho umurari kabona kuza ubutayu bwa kabuhonga bukabanza bukagukubitura bukabanza bukagushwanyuza imana ikavuga ngo reka mbaze reka yabukubitwara muki mu butayu Tanzi tangazo uyu mugoroba sinzi icumaze imisucamo ariko ijuru ryandumye ngo izanyihumure ihumure ndiriza riza utaraca hehe mu buta kabyo mufite mutara menya ihumure riza ubutayu bwangu homes ndashaka kuvuga iki ihumure si ryo ribanze habanze ubutayu iteka ryose nubwo waba ufite iyo mana ya Ibrahim imana ya Isaka imana ya Yakobo ubutayu ndi buzabureka kugeraho buzabwa amabuza ndi buzabwa ndi kurwandiko waburi inzo buragusanga wararangije ubutare buragusanga mu bagabo bakuye n'ubutayu Ibrahim abari shimimana shimimana mutima wase we shimimana shimimana mutima we iyo bikome Iyo bikome ya wibeze ubabare Iyo bikome ya wibeze ubabare Iyo bikome ya wibeze ubabare Iyo Hallelujah! Hallelujah! Lazaro, Lazaro,
hanyuma abamidiyani bacogozwa n'abisirayeli bagira bate bacogozwa n'abisirayeli ako kantu gatsindagira hanyuma abamidiyani bacogozwa n'abisirayeli umuriro ntibongera kubyutsa umutwe ntibongera kugira kubyutsa umutwe manuka hanyuma abamidiyani bacogozwa n'abisirayeli tibongera kubyutsa umutwe yego mu gihe cya Gideoni umuriro igihugu gihabwa ihumure na kumara imyaka 40 nimukomere ijambo ry'Imana amashi menshi cyane amen Yesu anayamiza kwizuri hamu anadeta Lazaro oyoyo Lazaro urukemuka yeyo anahuluka abantu bose banagangana yeyo anahuluka abantu bose banagangana ihumura mbere yuko ndivuga wavuze amagambo akomeye wavuze ku mugambo wi umugabo witwa Eliya Eliya witishu akuvuga ijambo naringire naringize ngo ngusame ndyongeremo ariko ndavuga ubwo ngifite ikibanza reka nze kuryongera nimusamuri biganza kandi ndore iyo umuntu ufite ubwenge wakuze uzuhamagara ugakorana ukagendana n'abari muri capacity y'urwego rwa ah iyo wakuze ufite ubwenge kandi wakuze ugendana n'abakuze bafite ubwenge mu kigero cyawe kandi y'Imana igiye kugukoresha izi gukoresha ibintu biri henshuru cyane nuko ngo ijambo ry'uwakuze ntazahamagara abantu azahamagara abakuze nuba n'umuntu wese wicara akahamagara abandi bagabo bakamumva bakamutega amatwi ntukamurebere hasi uzamenye kuko yakuze ariko nuba n'utumisha abantu ntibagukurikire ntibagusange uzagende wikose hari ikintu murakura avuga Imana ya Ibrahimu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo nimuhese Imana ishobora kuvuga ibi bintu bitatu iranishira mwisha haleluya Paso mesika salata dala bandala o mesika imana ya Isaka imana ya Ibrahimu imana ya Yakobo imana ya Ibrahimu ni imana ya masezerano imana ya Isaka ni imana yironkera imana ya Yakobo ni soza ibya reka kubwira iteka ryose nubwo waba ufite iyo mana ya Ibrahimu imana ya Isaka imana ya Yakobo ubutayu ndibuza bareka kugera uzabwa amabuza uzabwa ndikurwandiko waburi inzo buragusanga wararangije ubutare buragusanga mu bagabo bahuye n'ubutare Ibrahim abari kandi yavuganaga n'ima wewe ijoro rimuri mukurota ibisa naho byacuranye ariko Ibrahim iramwisangirira amubwira ngo kurikira ariko mu bagabo bahuye n'ubutare gutya gutya ndashaka kuvuga iki ihumure si ryo ribanza habanza ubutaye nishiye muri topic re nimusamuri bikaze nimuvuge ngo haleluya shima imana mutima wanje we mana nibwo bwa mbere kimubona wa musora bahe ndawandaje mbonye unigisha ubunye nakajana ka Israheli no kwamaniruka sha tuzi reka nkuramuze witwa nde Alex none se ko witwa izina ryiza kireba usureba amakuru urebe n'umutwe urebe nimusamuri bikaza nimufuge ngo haleluya amen shimi imana mutima waje we none se mama shimi mana mutima wasewe shimi mana
iyo bikomeye iyo bikomeye Tangazo yumugoroba sinzi ibyo umaze imisucamo ariko ijuru ryandumye ngo izanye humure iyo bikomeye wihebye iyo bikomeye yuko Yeshua habwa ijambo uwamubanjirije mu gikorwa niwe wabanje guhabwa ijambo ntabwo uzakomera uri Yeshua Mose agihari kamba ibintu nimara kuwa gatanu nitahiri waje ndamukiriza umuntu umubwire ngo itonde Yeshua aracya Mose aracyahari itonde Mose ubutayu bwa Mose Yeshua ntiyabushobora bisubiyemo ubutayu bwa Mose Yeshua ntiyabushobora ahubwo Yeshua kapasite yo muri icyo gihe ni umunyeshuri so nubona Mose aya pambana n'ubutayu itonde umwigireho kuko hari ibyo ukuramo ejo nawe Yeshua navaho Mose navaho igiza abakikurikiye ninde ni wowe Yeshua bibiri ijambo ry'Imana iravuga ngo ngwimukura ngo bituma wanahasome wahasomye ndi mu modoka ndahumva ngo bituma yanga kwitwa umwana wande w'umukobwa wa Farao hari ibintu ugomba kubanza kwanga ariko warangiza kubyanga ushaka kugira ngo bene wanyu nawe muvukana baronke ihumure wowe ukabyanga nukuvuga ngo mateso yanakupata wowe unasumbuka na mateso na jangwa ili watakaotoka ndani mwako na ndugu zako wapate kupata baraka hawezi kufanyikiwa na kuendelea pasipo kuwa jangwa ntabwo washobora kugera hugera hata baje kubiki ubutayu ihumure riza rikurikiye iki ubutayu iyo bikomeye wihebye ubabaye wilo iyo bikomeye mubutayu haba imvugo sa mubutayu haba nibyo kujya bya mubutayu haba n'imyambarire ya mubutayu haba n'imitekerereze ya sinzi ubutayu urimo sinzi n'imvugo wayihura nazo sinzi n'imyambarire wayo wambara sinzi n'abahaye bagushikira cyangwa se bagupfobya ariko mu butayu hagira karakitere zaho hagira imvugo zaho hagira imyambarire yako hagira ingendo zaho Mose aravuga ngo nubwo nahuye n'ubutayu ariko shigikiwe na nyiri ijambo yampaye ijambo ibintu bine bya Yoshua bya Mose nimugire mu icyambere nuko yari yahawe ijambo na nyiri ijambo
imana ni kuhishamu nta muntu numu uzakunanira mu butayi nta nuzakurwanya mu butayi ntanze iryo tangazo iryo ni rya mbere ijambo rya kabiri nta sababu zobura kuri wewe Mose aravuga ngo nzande demanga imana iramubwira ngo demo byo kudedemanga haracyari wundi muntu natoranije uruhande ryawe reka nkubwire mu butayo harundi muntu utaramenya iyo bikomeye wihebye ubabaye iyo bikomeye iyo bikomeye Ni musamura Sama hallelujah Hallelujah Pastor fata microphone Soma hano kera mvuga ijambo ngiye kuvuga irya gatatu rya Mose Nanje Nanje ndakubwira nti Aho uri Petero Aho kandi zubaka itorero ryanje kuri gurutare kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora Icha France ngiye kuvuga ba Petero bari benshi ba Mose bari benshi ariko wahawe inkoni ngo amenye n'agaciro k'inkoni si Yoshua ni Mose Petero ahabwa ifunguzo bituma ijuru rivuga ijambo ikimana yaguhaye ni kizavugiraho ijambo kapastu kungana na imana izavugira nimburi dawu izavugira hasi nimburi hejuru imana izavuga mu rwego gesemo nguhaye kandi imiryango y'ikuzimu hayita bomo okay uyu ninde ni petro ahawe ifunguzo z'ubwami bw'ijuru ahawe briefing isaka ibohora urwego mu gesemo nirwo imana izo zibaganiriza danezerewe matayo Kandi rijambo Imana ishimo wari hishuye ni muzamuri bikasa haleluya nutekereza bike Imana izavugana nawe muri bike la seta banda nunukiri yerekwa rinini Imana izavugana nawe mu yerekwa rinini Imana ibaza Mose ngo Mose we ufite iki aramubwira ngo muzee sina maneno mengine ni na fimbo hari icyo ufite utaramenya kugifite ariko umuntu uzamenya kugifite iyo agushize ku isi iyo agushize uri fite tete yawe irimo ibintu mu mutima harimo ibintu mu kanwa harimo ibintu iyo ugenda isi iravuga ngo hatambutse umugabo ariko imana igatekereza gukora ibintu bya kigabo ikabura nje kugukangura kanguka ka nguka ka nguka Mose yagendanaga ikikorwa cy'inkoni ariko ataramenya agaciro k'inkoni ndamukiriza mwene wanyu mushyaka umubwire ntacyo ufite kugeza n'ubu nturakabimenya mundamukiriza dore ukunda umwiyemera muranabifite kazi za roho zibarikiwe kazi za roho Mimi na barikiwa wewe wapa Ufite kimosa we inkoni ariki misi yabanye ni yamenye gaciro kiki kinkoni so kibuho ibyo mufite mura bizi aka kabi kazi ihumure ntiriza riza utaraca hehe mu buta kabyo mufite mutara menya ihumure riza ubutayu bwangu homes shirama gasirimba sha umuriro ratse Hallelujah. Imana imana uri baraka zo kukwibutsa icyo ufite ni muzamuri ibiganza. La sita se. Muyahetsa amaboko. Amen.
kugira ngo nimushugunye ibyo mufite hasi mubone kumenya ko mubifite imana yabantumyeho yumure rizariza ubutayu butara pasika sala yumure rizariza ubutayu bwaba sinzi ubutayu maze mu imisi sinzi no kobusa kandi ntawe butinye ubwahuye na Mose tumuruta Mose yarize medicine yose arayirangiza duwa amategeko arayirangiza sayansi arayirangiza umuhungu mutipe buramugonga pye ninde butinye ijambo rya kane rya Mose nimuzamure ibiganza nimuzamure ibiganza mukomere imana amashibeshi cyane ayela sakakala la sandala neno laine mbere yuko uhaguruka hagomba kuba ibimenyetso bikuranga kuko iyo aguhaye ijambo ishigikiye ibyo ufite igomba kuguheza ibimenyetso reka nkubwire nubona urimo gukora ikintu nta muntu n'umuha gusanga abana ntibaze abadamu ntibaze abagabo ntibaze nimba uvuka mu gishwati subira iwanyu mu gishwati Kimsamibuku kwanda kwa farao hari farao warukugoye kandi uwo ni wagutejeje ubutayi hari imana imbaraga igiye kumanura ikubitagura ibyo bibaso hanyuma ihumure rikugereho neza Imana yonyine itangira kumukorera turufu nimuvuge ngo turufu nimuvuge ngo turufu esateba esipe pase koromes itasho de kote devisa sho de ba ibikere ngo birazamuka farao aravuga ngo kuva nabo sindabona ingabo z'ibikere ubundi kamera y'igikere kigirishwe kandi kizakigiriye kivugira kizakivuga mu ijuru ariko uwo munsi gihabwa feva kirazamuka no kwa farao amakuru nayo ihumuri yo ryaje imana izabanza kohereza ingabo zikubanziriza ariko kundi umwamundeba neza turi kumwe muri bo kunuva cyane nimwitangire haleluya mwenyine numva haleluya biso imana iravuga ngo na bado reka ngere no kumfura umwana wese w'imfura kandi ndahera kwa farao irakubitagura ponda kicwa abatipe bose ngo bararya abantu ngo bavuze induru farao wenyine bari uvuga ngo sha ndabarekuye igihe cy'ubutayu kirarangiye ihumure rirashe ihumure niriza izaguheza inzira
ugomba guca ntanje makuru yumre yorishe kirizari zari bokoboko rizari zari fite nizira rikwereka ugomba guca ntanze makuru yumre rimana usuwiteka yantumye nige kuguheza inzira sinzi ushobora kubona kazi handu utatekereza iyo ni inzira ushobora kubona igisubizo handu utatekereza ntangaje uyu mugoroba umuntu wese wari ufite umutima wo kurira genda utuze yumre ryamanutse akanegira ndangize mvuga ibintu bitatu za Yoshua nimara nzaba ndi kongara ku musozo nzavuge uriya muhungu Gideon ayi munemerere basabye ko muri abantu beza ndamukiriza umuntu umubwire ngo hari ibimenyetso bibiri Imana igiye gutanga ishamba ni ingingi y'igicu ingingi y'iki namba 2 ni ingingi y'umuriro igicu ni ingingi y'umuriro ibyo birangiye imbere ubutayu kandi burarangira harashyara inyanja ituku capacity ya Yosu ndiyo hangara inyanja ituku hari umugabo ugomba guhangara inyanja ituku hari urwego ugezemo muza mwitonda cyane icyo utaragera ngo ukikemure uzabureka turaba umuyobozi w'umudugudu gutangiye gusaranwa nawe wayobora itonde babanza bagutraininga turaba na pastor w'urusengero ngo yayingo naje ngo mushire hariya ngo numenye kubikorora manuka banza wicike bugufi capacity y'abapastor reki bahangane n'ijambo turana bana umugore ngo ruya rugo ngo turumeze neza wewe uwari kugezamo turamenya no guca inzara bari mukuza kuzigucira mu mujyi wowe zarakunaniye nurangiza haki gitangaza kirafu mumumenye mumwiyake uyo shetani Adamu na Eva ashagirika nabuna kitula besha nakutaranya zara kunani umugongo dusiga kunanira kunama kandi ukira umukobwa waya bandi gishoro kandi izo zara urebye umwaka kuva mu kwezi kwa mbere izo umaze gutanga hariya kunzara wo zitangiraho gucuruza bagacize amaguru bagaca niza amaboko zara kunani kandi uri umusore nurangiza ngo Imana yarantaye yaragutaye gute kandi ari wowe witaye urebye ukora imibare uzu utanga kandi iyo bagukoze neza ni bibiri cyangwa se bitanu warangiza uwo gukoze nawe kwamubwira ngo ngiyifanta genda uzikore kuva mu kwa mbere ubu ufite igishoro abantu barasetse uko musetse Imana izanye ihumure akazi bonda kazi jawe nta kazi ufite kandi Imana yaraguhaye akazi amaso urafite uburebure urabufite amaguru urafite ntabwo urakamo warangiza buri weekend uteze umutwe ziragiye uteze amaguru ziragiye uteze amaboko ziragiye ngoma ngo mungurire isabune wewe bakugurire isabune yawe bagushyireho igishoro cy'umutwe Yewe anawe amarira rarangiye shimimana
umugisha iraguye we manuwe no kukwereki esa yawe itegurura hese yewe sana we amarira narangiye shipimana itegurura hese nawe Imana yaduje kuza kukubwira ngo ubutayi umaze mu imisi Imana ikiki ikiza kandi ndizicarimo capacity yamos niyo kwambutsa abantu nyanja itukura inyanja itukura ibibanyira hunga yorodani ibibanyi Go Hariho sezo zibiri sezo ya Mose na sezo ya Yoshua iya Mose ni inyanja igomba gucikama ariko iya Yoshua igomba kugenza umugongo ikigaragaza ko cinjira cyitwa ikigaragaza ariko inzira zo gusohoka si tariki imwe si dati imwe z'ukwezi kumwe naje ndatangaje sinzi Yorodani kugoye sinzi n'inyanja itukura ikugo ariko ndangaje nk'umugaragu w'isumba byose bimwe bigiye gucikamo cikamo mwabaye mumpfu ubusayifu ife tuko tunatabini hari abantu hanga wowe nimba ufite ibyo kurya hari abantu badafite ibyo barya wowe nimba umaze kubaka inzu hari abantu bagikodesheje ubu turimo gupasura ibintu kugira ngo bamwe bave mu bukode abandi bashingire abandi babyare abandi babone promotion abandi bakora makwe hatuwezi kufika hapa kwa kure nagombaga gutaha murasibye murambwira ngo tubabarire tuzabane mubagabo banandikiye kundi umugabo n'ishuti yaje yaranandikiye kimuravugana na bishop twavuganye agasura kandi ngo kimuravugana na bishop twavuganye dore ni ibimana ariko ashaka ngo muve ndamukirize umuntu umubwire ngo tuza tuzima tegereza chikamo chikamo yasawe koko imana bambuke chikamo Chikamo, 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 Sawa.
Attack with the
chikamo chikamo nyanjawe uko bimana gamo twase twase chi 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 chikamo chika Gracias.
murye nubuke neza imana izi kuvuga iyi vuga ngo hakurya hari inzuki zizakoma abantu tibari kugenda ariko ntabuki buziriki buziri inzuki tana mata buziriki buzirinka ni mutunga inka giringa munyarwanda Yeriko Yeriko nakubonuri duka Yeriko Yeriko nakubonuri duka